Ahagani saa chenda zijichuku nibwo aba baturage bavuga ko bumvise nyakwigendera Ndacyayisenga ataka asaba imbabazi, bavuga ko bahangayikijwe n'izi mfu bakomeje kwicwa batemaguye n'aba bagizi ba nabi. Inkoma saa chenda niho twamenye twumvise ataka. Twumvise ataka. Yatakaga avuga ngo iki yatabaza. Ngo wandetse wandetse. Tuje dusanga umuntu aragaramye hariya mu mutwe. Naho kuboko biba nihabanye cyane cyane abonye umutwe. Mutwe niho batemaguye cyane bene ahangaha hose. Nge nabibonye nabimenye ataka avuga ati wandeka wandeka. Ndareba kwanza nago nakinguye uko yabikoraga ari ruhande rw'igiti. Hari ubona hari itaka. Nanjye namubwiye ati se waretse wakabyara uwo muntu murahora iki. Nanjye nyine mvuze induru ndimo ndahamagara abantu ngo batabare. Yatemaga gatema igice cyo mu mutwe. Wabirebaga nabirebaga n'amaso yanjye. Twebwe twumva inkuru ngo abantu bapfuye gusa, hari uwapfuye ku kimoruguru mu basirikare, hepfo abasirikare nawe yari umuzamu ku mufandi, twumva ngo nawe bamutemaguye. Inkuru zitugeraho gutyo tukagera tugasanga ko niko byagenze. Twongera kumva uyu nguyu nabwo bwa kabiri ntabwo basahura. Oya, nk'uko abafandi harwara baratanye barigendera, umuntu baramwicara agiye bagende bagatema bakajya mu ngo z'abantu biyubashye bagatema abazamu. Ubwo umunyerondi iyo abanyerondi bababonye bafite imipanga bariruka bagasa nk'abo bahunga babataka bakabatema. Niko gutemagurwa rero kw'abantu kw'intanga. Barambwira ngo uwitwa Ndacyayisenga Jean de Dieu ngo bamutemeye kuri 40. Abo maze kumva njyewe ariko ntabwo nabihagazeho ngo mbarebe. Umwe ni uwo kwa Fande ku Kimo, undi ni uwo Ndacyayisenga, abandi undi ni uwo ku Munyinya, undi ni uwo Kabuga. Impungenge dufite ni uko bari gufata bari kuza mu ngozi ikomeye. Ingo ziciye bugufi zo nibageramo twese tuzashira. Ni benshi turi na hano haruguru kuri uyu muhanda wa haruguru nabo bahatemeye ubundi ejo bundi. Hashize iminsi nk'ibiri. Hano hirya naho ugako naho hashize ni kubyumva nyine babivuga. Naho ejo naho numvaga bavanaho ngo bahatemeye abandi. Turaryama se? Ntabwo turyama, abo bantu rwose batubujije amahoro. Turabona ejo Jenoside yagarutse. Nese abantu bafite imihoro uhuru yaraza azanye inkoni urabyukwerwa ngo azanye inkoni. Abantu bose bahuriye basanga ariho aratema umuntu mu muferege, bamutsindagiye mu muferege, hari urabona aryamyemo hagati. Ariko abantu bafite imihoro ntiwarwana nabo, kandi wose utujyanye inkoni inkera gutabara nazo zahuruye. Bageze hariya bamaze kumwica nyine batambika hariya hari nkera mubya bakubisibe ngo ibuye ngo bayistaho gena sotse televiziyo iraho umwana bamaze kumutemagura araho mu mufereke. Abanyerondo bandi ababwiye barahunga barihisha ariko babirohamo. Bakomeza bavuga ko bahangayikijwe n'umutekano wabo, akaba ariho bahera basaba ko akagize igikorwa n'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano zitandukanye kugira ngo ituze ryabo ridakomeza guhungabana. Inkera gutabara aribo bashinzwe umutekano zigenda n'inkoni. Bagomba gufata abashinzwe umutekano aribo umutwe wa gisirikare cyangwa se wa gipolisi, ukajya ugendana n'inkera gutabara bakabasha gufata abo bantu. Turasaba umutekano, turasaba umutekano w'abaturage, kuko urumva ko barimo kujya mu ngo zikomeye, natwe mu ngo zoroshyeje twebwe ni uguhumbya na buje nyine bakatumaraho. Iyi minsi ntabwo ari ubwa mbere, ariko turasaba ngo bagerageze baduhe umutekano uhagije. Urumve niba biri kuba muri kano gace ka Kicukiro Masaka, harimo ibindi bahakabiriza umutekano, baduha umutekano uhagije. Icyo dusaba ubuyobozi ni uko inkera gutabara rwose bajya baziha umusirikare ufite imbunda, kuko genda abona ari intambara, kuko ziriya nkera gutabara zifite inkoni. Nk'ubu hari inkera batemye inkoni ye ahita asimbuka agwa mu gipangu. Oya, inkera rwose ntabwo gishoboye umutekano, kuko nta ntwaro bafite. Umuntu afite umuhoro urabagirana, ntabwo warwana n'umuntu ufite inkoni afite umupanga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yabwiye BTN TV ko hagiye gukazwa umutekano n'amarondo, asaba abaturage kuba abafatanyabikorwa mu gutabarana ndetse no gutangira amakuru ku gihe. Nibyo, izo kera twari dufite zitandukanye umurenge wacu, mu turere dutandukanye no mu midugudu, ariko ikiriho cya mbere ni uko duhumuriza abaturage bakumva ko inzego zihari kandi ko zirimo gukora inshingano zabo,
ndetse n'ubuyobozi ariko hari icyo tubasaba no ubufatanye ibi bintu bibera mu midugudu yacu imidugudu yacu ifite ubuyobozi ifite komite z'ubuyobozi imidugudu ifite amatwara sibo ifite inzego zose zubatse nuko duhaguruka twese dushyize hamwe hakajyaho umuco wo gutanga amakuru mu buryo bwihuse umuco wo gutabarana mu buryo bwihuse ibindi nzego z'umutekano zirabihumanwa kandi biraza gutanga umusaruro uretse uyu Ndacyayisenga wiciwe mu mudugudu w'Irwiro mu ijoro ryakeye mu ijoro ryari ryabanje ku itariki 27 z'ukwa 10 nabwo mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Gako muri murenge wa Masaka hari hatemaguriwe undi musore witwa Jean Paul uri mu kigero cy'imyaka 20 warindaga iduka ryitwa Mbabazi Gaston watemwe akicwa n'abagizi ba nayo bagera kuri batatu bose bari bitwaje imihoro ni mu gihe mu ijoro ryari ryabanje n'undi muri aka kagari ka Kimu hari hongiye kwicirwa undi musore warindaga aho bita kwa Lieutenant Colonel ibya babaturage bashingiraho bavuga ko umutekano wabo kuri ubu ngubu ugeramiwe ibarushimwe biwe Kev Christian BTN TV I Kigali nabaturage batuye mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kabagesera umudugudu wa Nyarubuye bavuga ko babangamiwe na komite ica amasite muri aka gace aho bagenda bakata imihanda ngo bihagarariwe n'uwitwa Joseph Nyirinkwaya bakavuga ko ngo bagenda bakwa amafaranga bo badatinya kuvuga ko ari na ruswa ngo kugira ngo umuhanda niba ucishe mu kwawe ngo ndetse wayibima ngo bagafata ibibanza byawe ngo bakabicamo kabiri ngo umuhanda bakawugarukirizamo hagati ngo ku buryo ikibanza banagusigiye ngo nta kintu na kimwe ngo ba wemerewe gukoreramo ibyo bavuga ko aka aragahimana barimo kutubangamira rwose ntabyo tuzi twagiye kubona tubona baje gukora imihanda nta nama watugishije kandi umuturage ntacyo avuga bagasatura niyo cyarangira nta kintu baguha none se nkuru yabacishije hariyo ku muryango kuri aho wajya n'ugaca hari imbere y'umuryango mbere mwavuganaga neza baragusubikaga hirya hirya ingi hose hari ahantu bagiye basubika imihanda kubaha akantu ntanda bakayisubika nyirwemeza mirimo aza akora biriya abaturage bari ivovota ngo barabatwara intambwe nyinshi bigeze ku karere nta kintu badushubije tubirekera kuriya tubangamiye cyane turaharenganira harimo abashakaga no kurwana rwose rwo kurwana bahakoze ku ngufu barabaye byarabaye ubwo ngubwo nyine wari ushinzwe iby'imihanda yari afite umuntu w'umugapita nyine akagenda abonana n'abantu nk'abo ngabo nyine bahuye nyine akagira akamugomeka kana akakata ibibazo ibyo byose tuba tubibona tukicukije perezida w'iyi site Joseph Nyirinkwaya ku murongo wa telefone adusubiza ko ngo komite ibigizwe n'abantu benshi ngo bityo ngo umuntu atabona uko yakwaka undi ruswa ngo bikunde ngo kandi ngo abaturage ngo ntago babasobanukiwe ngo ibijyanye ngo n'aya masite baba babakatira imihanda mu mirima yabo ngo ndetse abenshi banayikatamo batabishaka ngo ariyo mpamvu banatangaza ibingibi nekereza nta muntu wakwaka ruswa kugira ngo ufunge umuhanda umuhanda kenshi kugira ngo ushushanywe ugende ufite aho ugiye kuko umuhanda uturuka mu wundi muhanda ukagenda ugiye gusarizinga ibibanza biraho hirya icyo gihe hakorwa inyandiko natwe tuwukuramo rwose uwo muhanda niba wari uhateganyijwe dukora umuturage arandika akabisaba rero yamara kubisaba natwe tukakira akarere tukagasaba ibyo bintu ni izo nzira bicamo ntabwo twe dufite uburenganzira bwo kuba twafata umuhanda ngo tuwukuremo gutyo gusa procedure iri hejuru utakumva ni uko umuturage nyine we kuko aba atazi inzira bicamo we yumva akavuga ati aha tuyabone ruswa yatanzwe ariko wibahije ruswa yatangwa kugira ngo komite ya site tube twanzira ibyo bintu turi komite y'abantu barindwi ugashyiraho rwiyemezamirimo ugashyiraho abo ku murenge ugashyiraho akarere iyo ruswa yatangwa bose kugira ngo abantu babashe kumva ibyo bintu babikore ari ruswa nyeka wakagikorwa n'ikindi kibanza BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silveri ariko ntabwo byabashije kuba byadukundira aba baturage bishimira ibikorwa by'iterambere bakomeza kugenda bagezwaho na leta ariko bakanenga inzego z'ibanze ngo cyane ko unasanga hari imwe mu biteza ibibazo ngo kandi ibikorwa remezo byagakwiye kuza bije gufasha abaturage nga kugira ngo bibe byabahungabanya bitewe n'impamvu z'umuntu ku giti cye bagasaba ubuyobozi bw'aka karere kuba bwamanuka bukagera muri aka gace bukareba ngo ibibazo birimo bakaba babikemura ngo kuko bitari ibyo ngibyo ngo aba baturage ubutaka bwabo byazaranye
bikagira bibapfiriye ubusa bikaba inandaro yuko ejo hazaza ngo bazabaho ubuzima bubi. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Nawe yafashwe Aba ni bamwe mu banyeshuri biga muri groupe scolaire catholique iherereye Kagugu mu murenge wa Kinyinya bavuga ko baje gutungurwa nuko byo ki umwana witwa Iradukunda Kevin wigaga mu mashuri abanza mu mwaka wa mbere ngo yaje guhinduka inzoka n'igikiri. Abanyeshuri bavuga ko ngo bahise basohoka muri iki kigo bose n'ubwoba bwinshi bagahita bata. Ese kugira ngo uyu mwana wiga muri iki kigo ahinduke inzoka byatangiye gute? Njewe narindi twe turi hara twe narindi mu ishuri tuvuye gukina umupira inje nsanga kuri sare y'abakobwa nsanga huzuye abantu none nsanze huzuye abantu umwana bamukubise inkoneshatu ahita hinduka inzoka baba baradufunguriye twese tuba turatashye nuko byagenze njye nabo n'igikeri natwe twebwe twabonye njye namubonye ahinduka inzoka turi mu ishuri umwana ari inyuma y'igipangu rangije ticara soka umwana yo gukubita ku idirishya ticara soka aramubwira ati ngo aretse gukubita ku idirishya amukubita inkoneshatu umwana ahita ahinduka urukweto ticari irukanka aribwo ticari irukanka ajya guhamagara ba deregiteri aribwo abana baje urukweto bararufata ahita ruhinduka umwana nongera umwana ahita ruhinduka umwana. Nyuma y'iki kibazo cyagaragaye muri iki kigo, ababyeyi bo bavuga ko muri iki kigo ngo hasanzwe harimo amajini. Urugero ni nk'urw'uyu mubyeyi uvuga ko umwana we yaje kwiga muri kino kigo ari muzima, ariko ubu ngubu ngo ararashikagurika ndetse ibintu ngo bikajya bimuterura bikamukubita hasi, cyane ko bazanye n'abanyamashengesho ngo aya majini ngumva uburyo yabashubije. Mpamagara abanyamasengesho baraza barasenga barasenga birangije birivuga ngo ntitumuvamo umwana wawe n'umuhanga buri gihe atuza imbere nta munsi n'umwe yari atuza inyuma. Ari ibyo bidayimoni ari umuntu biga n'umwana w'umukobwa w'umusilamu ntabwo tumuvamo tuza turamwica cyangwa se avuge ngo ntabwo nzagaruka kwiga ku kigo cya Kagugu. Nabwo deregiteri yampamagaye ngo igifu cyamfatiye umwana ndangije nkajya nshaka imiti y'igifu ariko ubwo barambwiye ngo ngwino ufate umwana wawe. Yageze mu rugo ibintu bikamufata bikamuniga bikamuzamura kikajya hejuru akagaruka hasi. Ababyeyi bari buzuye inyuma y'iki kigo ari benshi, amarira ari menshi ndetse n'ubwoba, aho basabaga ubuyobozi bw'iki kigo kuba babaha abana babo bari basigaye muri iki kigo ngo kuko nabwo ngo bari bafite amakuru yuko nabo bose ngo bafashwe. Umwana wanjye yitwa Muje w'Imana wariva barimo barimo mu kigo ngo arimo abana benshi umuntu mbabarira mu mwana wanjye nawe ngo barafashwe mvuye. Padiri Bizumuremyi Jean Bosco uyobora iyi groupe scolaire catholique iherereye Kagugu yatangarije BTN TV ko aba banyeshuri ahubwo bo ngo bashakaga gusohoka ari igihiriri. Uyu nkuru ko uyu mwana w'umukobwa ngo yahindutse inzoka ndetse n'igikeri ngo ari ibihuha ndetse anahihumure aba baturage barerera muri iki kigo. Kubera yuko byari mu gihe abana bari barangije gufata amafunguro ya saa sita nk'uko bisanzwe, hari igice cya mbere cy'abagomba gutaha kubera yuko abo mu mwaka wa mbere kujya mu wa gatatu biga ingunga ebyiri, ubwo b'igitondo bari barangije gufungura bagiye gutaha, hatangiye kuza abiga nyuma ya saa sita. Nibwo rero tugiye kujya kubona tubona buzuye hari umwana bamwuzuyeho bati yahindutse inzoka, atahinduka inzoka, afite amashitani. Noneho ikigo cyose bahita bose baza baramwuzurana batangira kumusakuriza no gusakuza cyane. Twebwe rero nk'abarezi twagiye dufata uwo mwana tumukura muri bo tumushyira ahantu mu cyumba hatuje. Tunatangariza rero n'abatagize ahangaha nuko nta kibazo gihari, ni igihuha cyahimbwe na bamwe mu banyeshuri bashaka nyine gusohoka igihiriri, ariko nta kidasanzwe kindi ni igihuha.
Imbere y'iki kigo hari hari abaturage bari hagati ya 200 ndetse na 300 batereraga intero cyarimwe bavuga ko ngabanyeshuri babo babashaka bamwe bagashaka no gukuraho urugi aho bakoze igisa nk'imyigaragambyo gusa inzego z'umutekano nka polisi kubw'amahirwe ikaza kuhagoboka aba baturage n'ubundi bakaza kubabera ibamba bakaguma kuri iki kigo ubwo BTN TV yavaga muri aka gace aba baturage bari bacyuzuye imbere y'iki kigo mu gihe uyu mwana bavugaga ko ngo yahindutse inzoka se guhita atwarwa ngo n'ababyeyi be bagahita bataha ngende Jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.